kubasezera kuri Vision Jeunesse Nouvelle ahari kubera imikino itandukanye y'amaboko volley na basket. Umwe mu bakinnyi ndetse akaba ari umuyobozi wa programme muri icyo kigo cya Vision Jeunesse Nouvelle twabashije kuganira nawe tumubaza ibigendanye na gahunda y'imikino. Atubwire muri make bimeze gute, imikino iri gutegura iki, imikino ishatse kuvuga iki? Murakoze. Uyu munsi twahuye n'ikigo cya TTC Kirambo mu rwego rwo gukomeza ibikorwa byacu byo gutegura isabukuru y'imyaka 20 Vision Jeunesse Nouvelle imaze ikora, akaba ari no mu rwego nanone rwo kugira ngo dukomeze kunga ubumwe mu rwego nanone rwo kuzamura siporo no kwiteza imbere kandi no kugira ngo imyiteguro yacu ikomeze igende neza mu mpande zose. Bivuze iki kuba mwarateguye ikipe yo gutumira mu gatumira TTC Kirambo? Hano hari andi makipe yanjye akina iyi mikino, hagendeye kuki kugira mu hamagare ikipe iturutse TTC Kirambo kandi hano mu mujyi mu karere ka Rubavu dufite amakipe akina iyi mikino, hagendewe kuki? TTC Kirambo ntabwo ari ikipe nshya muri Vision Jeunesse Nouvelle, ni ikipe dusanzwe tugirana imikoranire myiza, tukaba ari n'ikigo by'umwihariko cyewe n'abafurere bacu baba Frère Etienne de l'institution chrétienne, akaba ari muri urwo rwego rero kugira ngo twese hamwe nk'ikipe dukomeze twitegure isabukuru yacu sinzi TTC Kirambo ivuze iki muri iyi sabukuru y'imyaka 20 muri gutegura? En fait niba mwarabashyizeho umutima mukabatumira, si uko ari abanyamuryango gusa, ahubwo iyi match ishatse kuvuga iki? Niki wabwira abaguteza amatwi? Ni abaparteneri bacu by'umwihariko, urumva bayoboye n'abafrere nk'uko nabo bari bo bayoboye Vision Jeunesse Nouvelle, donc ni nko kuvuga ngo nabo bari mu isabukuru y'imyaka 20. Rero mu rwego rwo kugira ngo twese hamwe twisange mu isabukuru, ni mu rwego twabitumiye. Murakoze cyane, nabonaga ubatera amashoti cyane. Iyo gahunda yindi yo musanzwe mukina cyangwa volontairement wakinnye bisanzwe? Sanzwe nyina volleyball bisanzwe. Courage, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.